Yesu ashimwe bakunze ibijambo ry'Imana. Amahoro y'Imana abane namwe. Jambo ry'Imana turarisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Hari amagambo agira ati: Icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumamya i Yerusalemu n'i Yudeya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Shuti mwene data, we wumvise iri jambo, ndakwibutsa ko iki ari igihe cyo kongera kugirana ibihe byiza n'Imana, ugafata umwanya wo kuyisaba imbaraga z'Umwuka wera kugira ngo zikuyobore. Uwo imbaraga z'Umwuka wera zayoboye abasha kugera yajya kandi neza. Imbaraga z'Umwuka wera ndazikwifurije, kandi wongere ugirane ibihe byiza n'Imana kugira ngo ikuyoboze Umwuka wera ibihe byose. Mu byukora byose ahujya hose Umwuka wera akuyobore. Mana turagushimye kandi tugushimiye ijambo ryawe. Iri ni ijambo ry'imbaraga kandi ry'ubwenge. Waravuze ngo icyakora tuzahabwa imbaraga Umwuka wera natumanukira. Nutwemerera Umwuka wera atumanukire kandi atuyobore. Ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu, amina.